twishimye twanezerewe kandi umunezero wacu tukomora kuri wowe ibyishimo byacu bifite inkomoko muri wowe amahoro tugendana kandi tuyakomora intsinzi tugendana ku munsi k'ubu ahandi tuyikomora niyo mpamvu iyo twahuye iyo twateranye mu izina ryawe tukagirirwa neza nawe tukishima bene ibyishimo tukanezerwa umunezero duhaye kumva twabuze ubundi buryo twagushimamo bigatuma dusimbagurika kubw'icyubahiro cy'Imana kubw'intsinzi y'Imana. Wakoze rero mwami Yesu, wakoze mwami Yesu, wakoze cyane. Ku cyumweru waratunesheje kandi twari bake abambere babivuze turagomba tubivuge tugushime kuzo wakoze. Abahanga mu bya siyansi bakavuga ngo nta kibazo kiba gikaba, bavuga ngo ikibazo kirabaye gazi igiye gutomboka ntitomboka ahubwo abantu bagatuka. Intsinzi yacu tuyikomora ntabwo tugendana ntabwo warakoze bigomba kuba mu buzima, bigomba kutubaho n'abantu, tugomba kubigenza kuri, tugomba kureagisa muri uriya buryo bw'ibibazo byabaye ingorane kazi. Ariko icyiza twishimira kandi dushimira Imana nuko wongera kandi ukaduhuza. Warakoze turakoze ubwoko bwawe Mana mu bushobozi dufite tuzadutekereza ko tuje imbere yawe buri muntu agakora kisakasaka akavuga ngo hega ndebe icyo naturima, hega ndebe ku Imana nayishimisha mu byo yakoze n'ibyawe ni kuriya byagenze. Turagusaba kuzishimira, ntabwo twishimira kubera ko twakiranutse twatunganije, uzi twishimira kubera ko turi abana bawe. Imbabazi zawe zituhoraho ubwawe n'ubwishimo bwawe, amaturo yakire kandi umugisha ubwoko bwawe nawe. Imbaraga z'Imana zitanga intsinzi ubw'ituro ryatanzwe ritangiwe Imana. Tugiye kumva ijambo ryawe, turatuje tunezeze mu ijambo ryawe nanone. Uduhe kumva ijambo ryawe ku buryo bwawe budasanzwe, umuvugabutumwa asigwe nawe. Bwira abantu basigiye kuvuga, kubwira abantu iby'iki gihe, iby'imbabazi, iby'intsinzi n'ubutabazi. Umusige kugira ngo twumve ibivuye iwawe bica mu kanwa ke. Urakoze kutugirira neza twese kandi urakoze gukomeza kubana natwe. Yes, amen. Arakoze umuvandimwe uri gusenga, reka tumaze gusoma ijambo ry'Imana mbere y'uko twirinde zose tuvuga. Turasoma abantu batatu ariko bose ni mu gitabo cy'Ibyahishuwe Yohana. Turasoma Ibyahishuwe Yohana 14:6. Twongere tugende ku 17:5. Dusohoreze dusubire kuri 8 no kuri iho turagenda tukase n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose. Avuga imbere ati nimwubahe Imana mwihimbaze kuko igihe gucira abantu urubanza bisohoye. Muramye iyaremye ijuru n'isi, inyanja n'amasoko. 8
haravuga marayika wundi wa kabiri akurikiraho ati iraguye Babuloni wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga ari zo bari gusambanyi bwayo. Reka turekeraho hongere 17 zashubira Yohana 17:5 haravuga ngo mu ruhanga rwe afite izina ry'amayoberane ryanditswe ngo Babuloni ikomeye nyina w'abamaraya kandi nyina w'ibizira byo mu isi. Mbona ko umugore yasize amaraso y'abera n'amaraso y'abahowe Yesu mubonye ndatangara cyane. Dusozereze nanone muri icyo gitabo 18 turagenda dusimba reka duhere kuri kabiri. Arangurura ijwi rirenga ati iraguye Babuloni ikomeye ihindutse icumbi ry'abadayimoni aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga zose bihumanye kandi byangwa. Dusimbe kuri kane. Numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti bwoko bwanjye nimuwusohokemo kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo mwe gufatanya n'ibyago byawo kuko ibyaha byawo byarunganijwe bikagera mu ijuru kandi Imana yibutse gukiranirwa kwabo. Muwiture ibihwanye ibyo wabagiriye kandi musagirizeho kabiri ibikwiriye ibyo wakoze. Mu gikombe wafunguragamo muwufunguriyemo kabiri. Tugende ku 9. Kandi abami bo mu isi basambanaga nabo bakadabagirana nabo bazawurira bawurogere ubwo bazabona umwotsi wo gutwikwa kwabo bahagaritswe kure no gutinya kubabazwa kwabo bati nishano wa mudugudu munini we yewe Babuloni wa mudugudu ukomeye we uwo nishano kuko mu isaha imwe iteka gukiriweho rigusohoyeho. N'abatunzi bo mu isi nabo bazawurira bawurogere kuko ari ntawe uzaba akigura urutungo rwabo ari zahabu ari feza ari amabuye y'igiciro cyinshi n'imparagata n'imyenda y'ibitare myiza n'imyenda y'imihemberi ahari n'imyenda y'imihemba n'ibiti byose by'imibavu n'ibintu byose byaremwe mu mahembe y'inzovu n'ibintu byose byabajwe mu biti by'igiciro cyinshi cyane n'ibyacuzwe mu miringa n'ibyacuzwe mu byuma mu cuma n'ibyaremwe mu ibuye ryitwa marimari. Katurekera turashimye umugoroba w'uno munsi wa none yuko duteranye abana batya kugira ngo tuze kumva ijambo ry'Imana. Imana ishimwe yuko yaturinze kuko bakunze kubigarukaho murabizi duciye mu bihe bitoroshe nanone turasa n'abakibirimo twaciye mu gihe bise mu rugo icyo kiracyahari kugira ngo karashize mu rugo ari guma mu gihugu icyo turacyari muri periyode ya korona ariko haza ikindi bise mu mahanzi cyabaye n'imitingito yatishije abantu. Hari ubivuze neza yasenda abasiyantifike bazatubwira ngo bigiye kuribuka kiri bavuga ngo ntabihari icyo gihe bikaba. Ni ukuvuga ngo isi iratatona izo bihe byose tuyiciyemo. Dushimira Imana yuko yongeye kugarura twese abandi bavuye hano basigaye tukaba twongeye gutarama turi benshi bangana batya. Tugiye kuganira amagambo y'Imana tuvuga mu mwanya muto. Ijambo tuganira namwe ni ubutumwa bw'abamarayika batatu. Ubu turi mu gihe cy'imperuka murabizi
hari ijambo riba mu gitabo cya Petero rivuga ngo Imana ntitinze isezerano ryayo kuko abantu benshi babitete, ahubwo ngo iratwihanganiye, iracihanganiye n'abajya bose batarakizwa, iracabategeka kugira ngo nabo mpaka bazaze bakizwa. Nicyo gituma ibintu zatinze, nicyo gituma Yesu yatinze kugaruka, nuko iracategereje n'abandi nabo kugira ngo bazaze. Abantu bakibaza bati se byagenze gute? Bararirimbye ngo bageze ku irembo havuga ngo bari ingazi bati zitazosigara zirimo n'abantu, baririmbye ngo bageze ku irembo. Abantu bibwira ko yatinze kugaruka, ariko Petero aravuga ngo Imana ntitinze isezerano ryayo kuko benshi babyiga, ahubwo ngo iracategereje n'abajya bose. Kubera izo mpamvu zo gutegereza n'abajya bose bagomba gukizwa mu bihe by'imperuka za nyuma, Imana yibikiye abandi bavuga butumwa batari aba basanzwe, abavuga butumwa batari original. Ni ukuvuga ngo aba bavuga butumwa bariho muri iki gihe bazoba bararangije akazi kabo, ariko kuko Imana igitegereje n'abarya bose, hari kategori zindi zitatu Imana yibikiye abavuga butumwa izahagurutsa mu gihe cy'imperuka. Kandi muri njye mbabwire itorero rizoba ryabo, ariko nanone kuko Imana ikunda abantu abazaba basigara, hari kategori y'abavuga butumwa y'amoko atatu Imana yibikiye kuzabwiriza nabo kugira ngo bazahabwe. Kategori ya mbere ndabivuga ntambuka kugira ngo tuze kuganira mu magambo. Kategori ya mbere y'abavuga butumwa Imana izahagurutsa ni Abayahudi 144,000 bafite misiyo yo kuza guhamya Yesu muri bene wabo gusa. Murabizi yuko Abayuda ibyiringiro bya Isirayeli n'ibyiringiro by'itorero biratandukanye. Ubu itorero dutegereje kugaruka kwa Yesu kuza kutujana tukaja kuba mu ijuru. Ibyo nizo byiringiro by'itorero. Ariko Isirayeli bo bategereje ko Yesu Masiya azagaruka akabagarura ubwami bwabo hano ku isi. Ni ukuvuga ngo ibyiringiro bya Isirayeli ni ku isi, ibyiringiro by'itorero ni mu ijuru. Rero Imana izahagurutsa abavuga butumwa 144,000 kandi ngo ibikure mu miryango yose ya Isirayeli. Mwari hazava 12,000, mwari havi 12,000, mwari Yosefu 12,000, mwari Isakari 12,000, nafta 144,000 biva mu miryango yose. Misi kuhamiriza Yesu kugira ngo bagire ibyiringiro byo kuzaja. Kugeza muri Isirayeli sinahagera, hari abantu batembera Yesu b'Abayahudi, ubu ngo nibwo batangiye kuzumva, ariko ibo bategereje gusa kuzagarura ubwami bwabo hano ku isi, bakaba mu ngoma y'imyaka 1000. Ibyo nizo ziri. Rero mu gihe cy'imperuka kitariki Imana izahagurutsa iyo kategori y'abantu 144,000 bivuye mu miryango yose kugira ngo bemeze imiryango yabo, babemeze Yesu. Iyo ni kategori. Kategori ya kabiri y'abavuga butumwa Imana yibikiye ni abahamya babiri. Baba mu gitabo cy'Ibyahishuriwe Yohana 11 biravuga ngo Imana izohereza abahamya babiri kandi ngo bazahanura mu myaka 3 n'igice. Nibamara guhanura muri iyo myaka 3 n'igice, Antikristo abarwanya abica, imibiri yabo ngo irambarare mu murwa wa Yerusalemu, isi yose babone. Ku munsi wa gatatu umwuka ngo uve mu ijuru winjire muri ya mirambo ngo bahaguruke baje mu ijuru, bazaba barangije misiyo yabo ivuga butumwa imyaka 3 n'igice. Abahamya babiri bahaye bahamya Yesu.
abo bahamya birizivuga ngo umuhamya wa mbere ni teoloji izivuga kuri bamwe bazavuga ngo ni Musa na Eliya abandi bakavuga ngo ni Enoke na Eliya kuko hari ibibaranga abo bantu babiri n'abantu batapfu bazoza batanga ubuhamya ariko kandi nabo bapfe kuko hariho prinsipe ivuga ngo ntawuriho wavutse utazapfa Eliya azongera agaruke avuga ubutumwa ariko inyuma y'imyaka 3 n'igice bamwica umubiri urambaraye mu murwa wa Yerusalemu hanyuma azamuke arangije misiyo yo guhanura iminsi imyaka 3 bazakora ibitangaza waruvuze ngo yendera ni Eliya na Musa ariko igitumye Eliya we aza no kugira ngo asoze n'uwo mugambi indi kategori y'abahamya batatu indi kategori y'abavuga ubutumwa n'abatuvuze n'abamarayika batatu Yohana yaraberetswe mu isura y'14 twabisomye marayika wa mbere ngo yaragurutse aringanije ijuru ngo yari afite ubutumwa bw'iteka ryose ngo abubwire abantu b'amahanga yose n'indimi zose n'amoko yose ababwire ngo nimwubahe Imana muyihimbaze kuko ngo igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye muramye yaremye ijuru n'isi inyanja n'amasoko Amen. uyu marayika azaba afite ubuhamya mu butumwa bw'iteka pour toute la génération toutes les époques tout le temps reka mbabwire habaho message ya circonstance habaho ubuhamya bw'igihe runaka hakaba ubuhamya bwa circonstance runaka tugira inyigisho zo kugaruka kwa Yesu izo n'izigihe tugira inyigisho zo kuvuka kwa Yesu tugira inyigisho za Pentecoste tugira inyigisho zo gupfa tugira inyigisho z'ibitanga ariko uyu marayika azaba afite ubuhamya bw'iteka ryose buri concorde ku bihe byose ku maepoke ni ubuhamya bubwira abantu ngo nimwubahe Imana mwubahe Imana ubu ni ubuhamya bukubwira ngo ubahe Imana ubutumwa bw'iteka mwubahe Imana muhimba kuko igihe cyo gucira abantu imanza gisohoye kandi ngo muramye yaremye ijuru n'isi inyanja n'amasoko kubaha Imana ni teme ikomeye mu buzima bw'umukristo kandi ni ijambo kubaha Imana niko burya amagambo ijambo rikomeye ntukarebere muri introduction na detail ntuzanirebere muri abantu bazi kuvuga amagambo agira conclusion tukayifunga ijambo rikomeye kuvuga muri kandi muri biriya ijambo yavuga ngo indunduro y'amagambo zose zaravuze conclusion yavuga ngo mwubahe Imana ubwo ni ubutumwa byinshi twarazumvise indunduro ngo zose zarumvise ni ikihe tutarumva la conclusion biravuga ngo mwubahe Imana muyihimbaze muyikore kuko kubaha Imana n'ubuzima ubuzima butubaha Imana n'ubuzima bupfuye Amen. nicyo gituma umwanditsi yavuze ngo igira umwana w'umuntu ngo kubaha Imana nibwo bwenge kubaha Imana uyu marayika yari afite ubutumwa buvuga ngo nimwubahe Imana kandi bwari ubutumwa buri destine ku moko yose ku mahanga yose ku miryango yose buvuga ngo nimwubahe Imana gisenyi mwe nimwubahe Imana Amen. mwabayumve muzabubahe Imana ayo baravuga ngo nibwo bwenge
kandi bapfa muzaba Israeli bamaze gukora uruganzi rurerure mu butayu bageze mu gihugu amaze Yoshua arabahamagara ngo abahuriza i Shekemu arababwira ngo uyu munsi ni umunsi wo kurenuvura kontara yo gukorera Imana abatekerereza imigisha yose n'ibintu zose Imana yakoreye Israeli uhereye kuri Aburahamu ukageza kuri Isaka ukageza kuri Yakobo mu butayu muri Egiputa ngo agere kuri 14 ni muri Yoshua 24 abo twasenganye ndagira ngo twazumvise kuri 14 aravuga ngo noneho ni ngubaho Uwiteka mu mukorere mu by'ukuri kandi ngo nimba mutekereza yuko kubaha Imana bidakwiriye uno munsi ni Imana ugomba gukorera hagati y'Imana zo hakurya rwaruzi Imana z'abamori n'Imana y'abasogokuzo wawe ariko avuga ijambo ryiza rizarigeza aravuga ko jewe nawe mu rugo rwawe haleluya iteraniro baravuga ngo biragatsindwa biragatabwa gukora izindi Mana barenuvura kontra uyu ni umugoroba wo kurenuvura kontra yawe n'Imana sinzi aho yacikiye sinzi aho ugeze sinzi amaritijo ufitanye n'Imana ariko haracyari igihe cyo kurenuvura kontra hari ubuhamya bw'iteka buhaye gusaba kubaha Imana mwubaha Imana haleluya ni ubuhamya ni ubutumwa bw'iteka budusaba kubaha Imana kubaha Imana par definition no kwitondera amategeko yawe Yesu yaravuze ngo ni mukuru muzitondera amategeko abayumva batubaha amategeko y'Imana batitondera amategeko y'Imana ni abayumva b'isi ntabasa ni umwanya wo kurenuvura kontra dufitanye n'Imana dufitanye randevu n'Imana ijambo yavuga ngo kuko umurimo wose uzashyirwa mu rubanza kazi zote zitapimwa mwenendo wao utapimwa tekereza ku buzima bwawe tekereza ku mutima wawe tekereza ku mibereho yawe ikindi gihe cyo kubaha Imana tugakorera Imana tutaryarya ukuri tukazaja marayika wa kabiri yari afite ubutumwa buvuga ngo biraguye Babuloni wa mudugudu wari ukomeye uravuye wa icumbi ry'abadayimoni ariko haraho bwavuze biravuga ngo bwoko bwawe wari musohoke muri wowe nimusohoke mudafatanya n'ibyaha byayo mukazafatanya n'ibyago byayo c'est logique iyo ufatanyije n'umuntu ica mufatikanya n'ingaruka yacu nicyo gituma ikangura ubwoko aravuga ngo bwoko bwawe nimusohoke timutinde mwiruke musohoke muve muri Babuloni timukaza gufatanya na Babuloni mutazofatikanya n'ibyago iki gitabo kizahishurira na kizakitandukanya za Babuloni zibiri abantu benshi ntibashobora kuzitandukanya ariko ni zibiri ziratandukanye Babuloni ya mbere iba muri iriya sura y'17 twasomye kuri 5 haravugwa umugore ngo ufite izina ry'amayoberane ngo ni Babuloni ukomeye nyina w'abamara nyina w'ibizira zose zo mu isi ngo nabonye ko umugore asinze amaso yabera ngo mubonye ndatangara iteka ryose iyo muri Bibiliya iyo bavuze umugore bavuze itorero rero rivugwa nka Babuloni muri isura ya 17 ni itorero ryayuze ryataye inyigisho nzima rivanga inyigisho z'ukuri n'ikinyoma
guhinga ubushake bw'Imana babanje gushinga itorero, kandi iryo torero ryari rishingiye ku bintu bibiri. Ryari itorero rusenga ibigirwamana, ryari itorero rishingiye ku gusaba. Itorero ryatangiriye i Babuloni, objectif zari zibiri: gusenga ibigirwamana no kwigisha abantu gusambanya itorero. Icyo gihe ibigirwamana bigasengwa mu itorero. Nicyo gihe ibigirwamana byakwiriye ku isi, mwumva mu bihugu zose ibigirwamana bisenga. Nini wa abantu bize histoire murani Egiputa babwiraga Imana zabo basenga ibigirwamana zabo bisi na zabo bisi. Abagiriki babwiraga Zeus rero Efeso babwiraga Artemi wa Efeso. Ini wacu twabwiraga za Nyango Kimbirigiti Nyabingi Mukara n'Imana za Murisha. Iryo torero rirakomera, ariko byari bishingiye ku bigirwamana. Muri Israeli bagaza iryo torero ari cyo kintu ryagaza rivuga ngo hari umugore bari bahise ngo ni umugabekazi wo mu ijuru, bakagira igihe cyo kumosereza imibavu. Uzosomeye Yeremiya 44 ndagira ngo naza kubaha reference, ngo bakagira igihe cyo kumuturira amaturo no kumosereza imibavu. Bwarakeye uwo mugore witwa Simeramisi azara umwana witwa Tamuzi. Muri Israeli bagazagira igihe cyo gukora anniversaire yiwe, hanyuma inyuma y'iminsi 40 yarapfuye, bagakora anniversaire yo kuzuka. Bakavuga ngo yabaye haravuka arazuka, kakurya abakristo biziza kuvuka kwa Yesu no kuzuka. Itorero rishingiye ku gusenga ibigirwamana. N'ubu dufite amatorero atigeze atandukana n'ibigirwamana. Pawulo yavuze ngo muri twe abenshi baduseseye ngo rwihishwa, kandi ngo bumva mbabwira ngo n'abanzi b'umusaraba wa Kristo. Abaduseseye ngo rwihishwa, abantu bagikorana n'ibigirwamana bitwa ngo bari mu nzu y'Imana. Bazavuga ngo ni Abayuda atari abo gusiga mu gihe Satani. Itorero rishingiye ku gusenga ibigirwamana. Ariko kandi mu isura ya 18 yo ntiyavuga itorero, bakavuga umuhana w'i Babuloni ukuntu uzarimbuka. Kandi umuhana w'i Babuloni ni sembole y'isi, ni sembole y'isi. Ikibatandukanya izi za Babuloni zombi nuko iya mbere izarimburwa mu myaka 3 n'igice itangiriye Aziki. Murazi yuko imyaka ya Aziki ari imyaka 7, imyaka y'imibabaro. Ariko Babuloni nk'itorero ryayo rizorimburwa mu myaka 3 ya mbere z'igitabo. Kandi nirimo abaturage bo kwisi bazanezerwa. Itorero zuba ryarakakasa abantu barirambirwe. Itorero rishingiye ku bigirwamana n'ubusambanyi barirambirwe, nibabona rirarimbutse abantu ngo banezerwe. Mu gihe umuhana wa Babuloni bwite nk'umuhana se cyangwa igice zikirangira, kandi nirimburwayo abantu ntibazonezerwa, bazajya n'abatunzi bo mu isi bazaririmba bavuga ngo nisha n'isabi uraretse. Ni ukuvuga ngo n'izibiri mu gihe zirimbutse mu bihe bitandukanye, no mu gihe imwe irimbutse abantu bakanezerwa, indi yarimbutse abantu bakababara, biragaragara ko neza ari zibiri. Ariko na isomo ryaho ni iribwira ubwoko bw'Imana gusohoka, kutivanga n'isi, kutivanga nabo.
yuze a ministry yaririmbye indirimbo itangaje yaravuze ngo yinjiye mu itorero asanga isi ngo agere hanze asanga itorero mu isi mu itorero ariko ubutumwa bw'uyu marayika baravuga ngo nimusohoke mwakwifatikanya na Babuloni mutazofatikanya n'izaha zanyu mukazasangira no kwibuka kwa nimubwire dusohoke tuve muri Babuloni mukristo yarasohotse aravuga ngo bwingo arasohoka hari urugamba rudusaba gusohoka tukava mu miryango tukava mu birara tukava mu moko turi ubwoko tugomba gutura hamwe titukiri abagabo bari mu moko tugomba gusohoka tukava muri Babuloni umuhamagaro uyu marayika ngo bwoko bwawe nimusohoke habe na Pawulo yaravuze ngo timwishushanye n'abiki muhinduke rwose ndasaba ko abagabo n'abagore bari mbaye bavuye umugoroba dufata icyemezo cyo gusohoka tugatandukana na Babuloni nudatandukana nayo uzajyana nayo wifatikanije nayo uwo musangira kabisi n'agahinda niyo yamigani nizo kurya bazavuga ngo dusangira kabisi n'agahinda tugomba gusangira kabisi n'agahinda nawe tugomba gusohoka tugomba kubwoko haleluya marayika wa gatatu yari afite ubutumwa butangaje buvuga ngo umuntu naramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo uwo ngo niwe uzanywa ku nzoga ariyo umujinya w'Imana ngo yafunguwe hari icupa ryuzuye ririmo umujinya w'Imana kandi mureke mbabwire aho imbabazi zageze niho n'umujinya uzageze ntimubwira ngo imbabazi zabaye nyinshi uburakari bwose nkaya migani abanyamurenge bazaca ngo igihango kigeze siyo ngo aho umugambo ugeze si igihango kigeze oya aho imbabazi zageze niho n'umujinya uzageze umuntu ngo niyemera kuramya inyamaswa akaramya n'igishushanyo cyayo akareka kuramya Imana akareka kubaha Imana uwo ngo niwe uzanywa ku nzoga kandi iyo nzoga irafunze mu gacupa kuzuye umujinya w'Imana Pawulo yavuze ngo nibwo washobora kwihanganira gusumirwa n'amaboko y'Imana yarakaye ninde wahagara imbere y'Imana irakaye iri mu gutigisa hasi gusa tarangure mazabira torera mu Kigali abana baje bagafite igihugu ariko ryacupa riri mu mujinya w'Imana ntiriyafunguwe umunsi rizafunguwe umwanditsi yarabibonye aravuga ngo ole duniya ole wita duhunga urubanza ruraje kandi ruzatangira mu nzu y'abizera hari ubuhamya hari ubutumwa bw'iteka buhaye butubwira ngo twubahe Imana ijambo rya kabiri ukadusaba gusohoka muri Babuloni reka twubahe Imana kandi dufate icyemezo cyo gusohoka n'ijambo ry'Imana Bravo.